None se man, muri ino minsi ibintu byarabuze. Run. Ese ko ndawe wayura, bro? Mfite inzara irenze abaturage bo muri Ukraine bafite. Ubwo ni njye worohewe ko mfite isumba inzira. Ah man, reba ko najya nkwizera nk'umujama wanjye ufite ibitekerezo, wanrangiye igitekerezo uyu munsi wenda nkawe. Uzi ko mperuka kurya kuri bonane man? Igitekerezo. Mfite marume wanjye ufite ibigori byakuze. Turashize. Ibyo bigori yabihinze hariya hepfo mu kabande. Nyokorome. Ni marume afite ibigori byakuze, yabihinze epfo mu kabande. Twajya kureba tukabica tukabyotsa, yarabinyemereye. Bro, buretse, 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 buretse. Burya nyokoro makuru makuru, urabyizeye neza ibyo bigori ni ibya nyirarume? Nabitundiye n'ifumbire wa kintu. Niba dufata? Aho inzara urayireba ute? Aradufata se ari marume? Se twagenda nkahakwereka? Ese man, tugenda se? Tugende wowe man, njye nyizera. Bro, Si unyizera nk'ishimu yawe ndakwizera nk'iniga yawe. Tugende, Ntari man, ngaha. tugende. Tugende. Igihe najya mu murima wanjye w'ibigori, nze njye kureba ukuntu bimeze. Jesus. Uzi ko ubutabeshya wa? Buriya yafumbire. Shiraho, zishiraho, zishiraho. Nze njye kubicekinga sha. Reba nk'aha ngaha, ndebera, ndebera rwose, eh? Babimazeho iminsi y'umujura ni 40 sha. Hari igihe nzamufata. Sinabivuze, sinabivuze. Rwose. Ngo marume ngaha kwa nyokorome wawe watundiye n'ifumbire se ngiyi? Murambwira umuntu wabahaye ibi bigori? Twanye ko ubu ni mu kwa marume wuyu. Wanjye. Niwe wa? Jesus. Uyu nguyu niwe wabikubwiye? Ngo ni mu bene wabo. Niwe wabikubwiye? Murambwira neza, murambwira mbibure, reba hano hose. Yazanye ngo ni bene wabo, ngo ni Inde? bene wabo uyu. Wandi uri kuvuga ko Ngo wawe, ngo ni bene wanyu, ngo ni bene uzi wabo. ikinyarwanda cya ntacyo. Turashize. Urabona atari satani. Muze mumbwire ukuntu we wabiteye. Oya, cyari iki? Oya mwe, ibintu by'amagambo. Ubundi wowe nawe washutse undi nini? N'uyu. Washutse undi nini? Bwira ariko uko ndeba ugira. Ubundi ibi ni ibiki? Oya, reka wambwire ukuntu ibyagenze. Byagenze. Ninde nyine? Ngo yatundiye n'ifumbire, ngo yatundiye n'ifumbire. Ubundi nayitunze hano. Enye. N'uyu, n'uyu. Enye. Iyi n'uyu, n'uyu. Enye, enye. Ukubita urundi n'uyu. Nta mpamvu yo kwiga. Aye mite mi ba mi. Wowe uri uwahe? Wowe uri uwahe? Iwacu ni hariya hepfo. Ehe nyine. Hariya hepfo. Bwira iki? Hariya hepfo. Wowe urarirwa iki? Ah, Iramukubita. N'uyu nguyu wanzanye, ariko n'uyu wanzanye, n'uyu umuntu wanzanye. ashuka undi. Ni ukuri n'uyu wanzanye. Umuntu ashuka umuntu w'umugabo gute? Mu buhe buryo? Bwira we. Ngo Ariko nari yarashonje, nshonje. arambwira Wari ushonje nyine, yuza Ariko nyine kubitsa. niwe wanzanye, niwe Yuza wanzanye. kubitsa. Cyane mu kwa nyirarume. Ceceka. Bateye bate se? Si wowe wanzanye? Wowe. Yego Fabri. Suzi bya bigori twavugaga bya hariya mu kabande. Bimwe wambwiraga ngo babimazeho. Nabafashe sha. Nabafashe. Ntabwo mbizi rwose, mbibonye nonaha, nari nzamutse ngiye kureba ukuntu bimeze. Nsanga barimo babimaze ibikapu ba uzi ibintu bakoze? Ndakubwira, ndakubwira, buretse numva uko bimeze. Ndakubwira, ndakubwira. Sawa sawa, cyangwa unsange. Oya, nta kibazo, niho ndi, niho ndi none aha ngaha niho ndi. Wowe banguka, banguka, ntabayobewe. Ariko urazi, byihorere kwirirwa uza. Byihorere, byihorere, kanze mbyikemurire. Ushobora no kwirirwa uzana ibintu byo kugira nuza. Oya, byihorere, ndakuyobewe si impuhwe zawe, byihorere. Kanze nkukubitira imbwa hano. Ariko ubundi baranyinisha abanzi. Ibintu byose ni ukugerwaho kunuza we. Sawa, kankwihorere, wikiriguza. Sawa, kanze. Ndakubwira icyavuyemo. Sawa. Sawa. Ariko ubundi ngaho mumbwire we. Man, ngare. Umva. Ibintu byo kwirirwa mwumvira gutyo, urumva? Yasanze nicaye ahantu ku gasantere. Hehehehe. Ku gasantere, ku gasantere. Oya. Yaje hamwe ngo Murabimbwiye. Yikubeshye. Bababwiye ko nitwa nde? Ngo nibo batubwiye ngo umugabo Wahe? ngo ni George. Inde? Ngo ni George. Murabizi ariko ko ndiwe. Ako mwaje mubizi. Ako Muhe burya. yambwiraga ngo ni kwa nyirarume we. Aya we. Mvuye kwirirwa muranzi ni munzi. Turakuzi yambwiye ngo afite Uwavuze ngo dufite icyo dupfana ninde? Oya, n'uyu. N'uyu. Yambwiye ngo afite nyirarume bita George ngo mu kabande ngo ahinga imirima Nawe urari ku urutwe rwose urazi uruturazi. Nyirarume. Uza kumara iki se? Ngaho mumbwire ibintu. Mumbwire ibintu muba murimo. Oya, ariko niwe. Oya, Reka nkubwire wa mugabo we. Umuntu yakubwira ko yatindiye ifumbire Hehehehe, hano muhagira umurima. ngo mu mirima ngo Hariya muhagira umurima. Yari yambwiye ngo niwe wayitunze. Aya, reka mbanze njye kunyara. nta mpamvu Reka mbanze njye kunyara. Ugiye hehe? Ariko Hehe. nukura ariko. Tubabura tugende. Tubabura tugende. Oya, nta mpamvu yo kwirwa mugiye. Reba hano. Isiko yitwa nde? Papa, Hey. papa nyine yaragiye. Hehe. Reba izi nzwiri, reba izi nzwiri, reba izi. Nyine uri Mana yanjye, eh? Uri kuduseseza ntabwo Iki? ufite indwi. Nese ubu ntabwo ari ibyo mbabwira, ntabwo ari ibyo. Ntabwo ari indwi. Wowe we, reba ibi bipira. Ubundi muvuka. Ariko nyine mwatubabara. Gusa niwe wanshutse ngo Mu ni gihe kwa nyirarume. mu gihe mwaje muze kwiba ibigori byanjye muze aho, Umunsi nongeye kubafata, urumva? Uzambwira umuntu waguhaye ibigori byanjye. Dore n'ibyo ubushize kandi nimwe mwabitwaye. Uzongera? Oya. Ndeba neza unyitegereze. Uzongera? Oya. Ubwo uzongera kugira, we wowe wowe uri kuvuga ngo iki? Ngewe ntabwo nzongera, nzagera nabikurindira. You think say they wise? Ubundi muri abahe ko nabazina? Inaha. Muri abahe ubundi? Tuwaje vuba. Iki? Tuwaje vuba. Mwaje vuba? Noneho ngenda mbikurindira. Noneho n'ahandi mwarahayogoje, ni hano mutahiye, ni hano mutahiye. Oya, nta mpamvu. Yabikurindira. Ngiye kuguha amahirwe yanyu. Ufite nyoko na so, ugende ubambwirire ngo twahuye n'umugabo witwa George. Urumva? Mpamvu yo kwirwa rero kongera kukubona hano. Ni amahirwe nkuhaye. Ako wundi imugokira. Biriya byana by'imbwa rwose mba muhongera nanjye zinko. Mana yanjye.